tugiye kwasuza nshuti zacu mukurikirana Easy Music Rwanda. Nubwo twabaze ni isomo ryiza ibyo twita major blues and scales niyo tugiye kwigaho noneho tuzi kureba ku makode cyangwa se ni amakode dufasha gukora progression kugira ngo tukine blues nziza nkuko mwari mubonye ko twari tumaze gukora twari tumaze kubereka noneho niturangiza tuzi gukina noneho n'amasoro tubereke nuko mwagiye mubona andi masomo buhoro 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 tukabereka uko rigenda uko soro dukina uko bigenda bikaba ari ibintu biza korohera umuntu cyane cyane kugira ngo aze kubifata kurikirana iri somo rero ndizera yuko ribuze kugira umumaro uko blues ibikenewe ahantu henshi cyane. Ok, noneho reka turebere hamwe kuri ya blues nuko nayo imaze kubibabwira turebere amakode noneho twifashisha kugira ngo dukore blues yacu. Ubundi cyane cyane dukoresha ama 7 nawe nafashe A. Iyi ni A7, noneho nza no gukoresha D7, nkaza no gukoresha E7, urebye nawe aya makode niyo ndi bukoreshe cyane cyane. Iyi ngiyi murabizi ko dufata A, noneho iyo nkoze 7 yayo ni A7, nuko nguko nyifata, noneho muzi ko dufata D, cyangwa se no kuza wenda nkayifata gusa. Ariko ubwo no icyo yita nkora nabona aka gato kikaza kakaryama hano none aka gakaza hano E7 cyase mi setiye muni kwa sinze mu gifata na ariko byavuga ni E7 yikaba D7 A7 ubu no tuba dukina naga hang nari da A7 D7 A7 E7 nuno ngamanuka nasubira D7 nagaruka A7 nasoreza nuko uko tuba dukora amakode yacu rika noneho dushyiremo ka kompanyuma noneho dushyiremo bass nyine groove noneho tugerageze twumve uburyo dushaka gukora noneho tugakora neza byagenda neza ku buryo bikorohera uburyo ukora iyi code progression. Thank you.
twabibonye ndizera none uko atari ibintu bisa nkaho bigoranye cyane kuko umaze kubibona kuri practice cyane cyane none tugiye kugendera kuri kureba skills none none nayo dukora turakora major blues niyo turi bukore none tumenye uburyo dushaka gusolowinga mwaya manuza mwaya ama code twa turi gukora hano mu menu hano turi gukora muri A A7 none ugwa turaje niba turagenda kuri A blues io tujye gukina blues skills dukora ni nuko mubyibuka muziki nzwe twarize nka za major one cha gukina wena Okay no tujye kugerageza dusrowinge turewe uburyo none dushaka kubikora nabyo byoroshye reka twifashishe noneho twumve groove noneho twakoresha noneho tute du slowinga ku iskeles yo kugira twabigenda Thank you.
uri kubona ko ikiba gikenewe ni ukugenda ugerageza uga pratique nakoze utuntu. Slide you need as good to be. No, no, no. Thank you.
kugira ngo nkore nyine soro wumva iryohe ya matwe uko bigaragara kuri Major Blues umutumaze kugira umunsi ikiba gikenewe cyane cyane mukugeza kumva indirimbo nyinshi kumva indirimbo nyinshi ko hagiye ari utuntu turi twinshi tugiye dutandukanye ukumva umuntu ndakoze cyane navango abari amasomo nyine ushaka no kureba nahandi kujya umenyere blues nagiringira iryo nyine ryo yati rituma ubimenye cyane kuko ubikwiye no gushaka nandi masomo ukagenda wiga umenya ni gute nabikora ni gute nabigerageza ugapractica cyane practice ubundi nyine bajya bango making nyine umuntu kuba perfect niko nabyita urumva rero iyo ukora cyane bigero bikaza blues rero hagiye ari amasomo menshi kuri YouTube ushaka kureba ku bandi bantu bigisha ukisanisha n'ibi ngibi nagiye nkuha nabyo ukabyiga ibyo ngibyo bikagenda bigufasha ndizera ari byiza cyane turaza no kureba no kuri base no turebe uburyo bigenda ndumva kubya soro ibyo nari nkwiye kuba nakabaha ubu ngubu n'ibi ngibi mubyige neza kandi bibagire umumaro murako. Mukurikirana Easy Music Rwanda. Uyu munsi noneho tubafitiye isomo ryiza cyane tugiye kurebera hamwe ku kintu nicyo twita ama skills. Ubu ngubu turahera kuri major skills. Hari n'andi ma skills menshi tuzagenda tubona ariko reka tuhere ku ya mbere ngo muri note ya do. Nibyo tugiye kwitaho aka kanya komeza ibikurikirane ibi bisaba ku muntu cyane cyane uba amaze kumenya acoustic, wamaze kumenya uko bacuranga ama note, ushaka gutangira kwiga solo. Iri somo ni ryari rirakureba cyane cyane murakoze nkuko twari tubyumvishe tugiye gukora kuri major skills ariko dukorera muri C cyangwa se iyo twakita nka do mu rurimi rw'Igifaransa ikintu cya mbere wowe ucuranga ukwiye kumenya no kumenya se imirya yanjye ubundi isoma aya imanote iri open cyangwa se icyo twa ngo nabo nyikozeho nabona ngo cyo nakozeho nicyo nshaka kumvikanisha uyu muryo hejuru ubusoma mi cyangwa se i uyu nguyu wa kabiri uturutse hejuru ubusoma A cyangwa se iyo twita La urumva ni Ikifaransa n'Icyongereza biterwa n'iryo ukunda gukoresha uwa gatatu ukabusoma Le cyangwa se bakunda kwita D uwa kane uturutse hejuru ukabusoma G cyangwa se iyo twita Sol uyu nguyu ukabusona C cyangwa se icyo twita B uyu nguyu nawo hasi mutoya ukabusoma I cyangwa se iyo twakita mi icyo nicyo kintu ubu kwiye kumenya kuri major skills tugiye kureberaho muri root note ya do ubu tugiye kurebera noneho aho twafatira do nicyo kintu cy'imigenzi ubu kwiye kumenya urabona aha ni do ahangaha hakaba do bishatse kuvuga ngo ahangaha hose mbagomba kumenya kubakorera skills skills noneho ya mbere tugiye kurebaho ni major skills ya C cyangwa se do ni tugenda gutya uri kureba urongera usubiremo Thank you.
tukaza n'ahangaha ya duhantu henshi tugenda tuyifatira aho hose tugomba kuba twamenya skates kuko nibyo bigufasha kumuvinga curangira ngaha ukongera uzamuka gutyo. Byose ibi muri kwibona ni uburyo umuntu ashobora kuba yakiga skills byoroshye cyane uko ugenda ahantu hose ari umurya ugenda ukora utundura imifaso lasido wongera ugaruka bikaba byakorera. Iyi ngiyi niyo bita major skills tugendeye muri note ya do. Noneho ikigiye gukurikira tugiye kureba se noneho ni gute dushobora gukoresha ya skills yacu ushobora gucuranga. Cyo twakita nka improvisation yo kuba twakoresha noneho ya skills yacu tugiye kwifashisha no ama code ya yo gukoresha muri hano Premiere tugakoresha 5 tugakoresha 2 na 4. Bika abariyo twifashisha kugira tubashe kubyumva neza. Umaze kwibona yo kwita nka major skills ducurangiye hano muri do nika ko atari ibintu bigoye cyane cyo bigusaba wowe wakurikiranye iyi video komeza gukora practice ukukora practice kenshi bira niko ubasha kumenyereza intoki zawe skills techniques ibyo byose ni ibintu bigufasha iyo wagiye ukora practice cyane udakoze ntabwo solo wayimenye cyo bigukeneye bigusaba cyane cyane ni ukugira ngo ukore cyane. Turagushimiye rero nawe wishimiye iyi video niba ugiye gukora like comment yo turabizi ko muziduha kandi tuzishimira ugerageze no gusharinga bagenzi bawe utarakora subscribe nizere yuko ukwiye kwitikora kugira ngo ujye ubashe kubona andi ma video n'ama skills runaka yandi azakurikira nyuma y'iyi ngiyi. Murakoze cyane. Thank you.
Music Rwanda uyu ni wamwe natunye tubagezaho amasomo atandukanye kandi mu byo tumaze kubona comment muduha twabonye uko amasomo yacu mwishimiye ku uyu munsi none tugiye kurebera hamwe icyo twita nka skills tugiye kureba kuri minor skills ubushize twarebye major ariko ngo tugiye kureba kuri minor iri nacu niko nabyite ubusanzwe yagiye ari wa minor na vari harmonic pentatonic minor harmonic minor izo usanga ari skills nyinshi cyane zigiye zitandukanye ariko twereka turiye kuri iri menye ya minor tugiye kwigaho umwaka kanya nyeka yuko atari ibintu biri kugorana cyane kuko turabere ku buryo ukora tuze kujya kuri party wenda dushyiremo wenda nka code runaka amakode dukoresha amakode nono party yindi tuze gukora dukina musoro nono tuze kureba uburyo bishaka kugenda neza ndizera atari ibintu biri kugorana cyane ni ibintu biba byoroshye cyane ikiza cyambere nuko ukora practice. Ok, nono tugiye kurebera hamwe hano kuri minor skills uburyo dushaka kuyikora. Ubushize twarebye major skills, ngiye kubanza mbereke major skills, nono mbereke ese ni gute nono ikintu ushaka guhinduramo kugira ngo ibe minor skills. Major skills dukore hano wenda muri G. So major skills tuzi ko ari yabari prime, kabiri, gatatu, kane, gatanu, gatandatu, karindwi, nyakaruka rimwe. Nono kuri minor skills nkora flat cyangwa flatting gatatu na gatandatu na karindwi. Urumva niba nakinaga ini gatatu. Nono deni ngenda i flatting. Kurumva gatatu n'umwe ishaka kuza hano. Ini gatatu iyo ni flatting ze nuko zimbere yaka. Urumva iki isona kimwe na hano. Gona vuze ko flatting akombye gatatu gatandatu na karindwi ini kane gatanu gatandatu yakabaye hano ariko ndai flatting izi hano ngo ni noneho karindwi ibiri hano then ubwo ndai flatting ibi hano garuke rimwe kuko ahangaho hose murabizi ko biba bisona kimwe ubwo skills yacu reti merani turi kwibona i minor scales cha kwikora no kuri octave urumba ahantu hose nshaka kugerageza uburyo bwose bushoboka nkaba nagenda nyikorera ahantu hatandukanye nge icyo nito cyambere no kumenya ngo kumurya wanje iyo tuvuze wenda risol ni ahantu nshaka kuyifatira hinshi hatandukanye nshaka kuyifatira aha nshaka kuyifatira aha Cha kuifatira ha. So bishatse ko na hano nchi kubyo ya code urumva noneho iri minor nubundi code yayo urumva tuta tugira minor twe twavuze kuri major tureba kuri ingi isoro ji cyase iri match none ndahita nkora mine dizera turi kubibona urumva katari naga ari ibintu bigoye cyane ni ibintu bisaba ngo ubumenye sinda bikora gute ni ibintu biba byoroshye ka turi kubibona atari ibintu bigoye cyane nuko ugerageza ngo nyango skills yancha kuyikorera he cyo kuza hano wenda gahano wenda no rugero urabona ko ari ibintu bitagoye cyane ni ibintu biri simple ahantu hose uri ya G minor yawe ushaka kuyikora ugakora minor skills tukamenya ngo ahandi hantu nshaka gufatira G minor nabona ko ari ahangaha nshaka kuba nayifatira ahangaha so ahantu hose hagiye hatandukanye aho hose nshaka kugerageza njyewe ubwanjye kugira ngo nze gukoramo skills iza gusoundinga neza
hanyuma noneho tuze kureba nk'amakode dushaka gukina wenda kugira turebe ko byaza koroha cyane cyane wenda turebe wenda dufashe tukifashije wenda iyo tuyafatiye tukagaruka reka aba ariko dukurikira noneho dukore akompanyuma yaho twumve uburyo biza kugenda turebere hamwe noneho mubonye ko tumaze kubereka amakode twakoreshaga noneho tugiye kurebera hamwe uburyo dushaka kuyashyiramo noneho sora nekeza yuko buri wese ashaka kwisangamo skills yo twayize twabonye ko igende noneho tugiye kwifashisha ya kompanyuma twakoresheje twumva ukuntu biza kugenda noneho nibyo biri buze kudufasha kandi bikaba byiza cyane Thank you.
kubasuza mwebwe mukurikirana Easy Music Rwanda. Bino bamwe natukinda tubageza amasomo atandukanye kandi twagiye tubona yuko ari ibintu bibagira umumaro cyane cyane. Ubu ngubu tugiye kureba noneho ku bijyanye na scales dufite iyo tugiye kwiga niyo twakita nka major pentatonic scale. Nyeka yuko ari scales wenda kwica no tugiye kwigisha bwa mbere hari andi scales atandukanye hari iziri minor pentatonic, hari major blues, hari minor blues. Izo zose tuzagenda tuzireba uko uzakomeza gukurikirana aya masomo ahangaha kuri Easy Music Rwanda. Reka noneho dutangire turebere hamwe ese ni gute dushaka kuba noneho twakora ya skills yacu turaza gushyiramo na n'amakode ya accompaniment tuze gukina nyine ku buryo biza kumvikana tumenye skills turi gukora. Icyiza wewe ubukurikirana aya masomo ni byiza yuko ugerageza gukora practice ibyo twigishije ukagerageza kugenda ukora kandi bikaba byiza burya usubiye inyuma ukagira n'andi masomo yagiye atambuka kuko ni step by step. Ushaka kuza wenda ugasanga wenda tugize kuri scales ukahita ucika intege oya nagukwiye gucika intege ahubwo hari ibindi nabyo bibanza n'abantu batangira A0 gutyo gutyo kumenya wenda ari aho umaze kugera bike umaze kumenya ahantu hose buri wese ushobora kwisangamo ukabasha kwiga amasomo atandukanye. Ndizera none tugiye gukurikiza turebe uburyo tugiye kubikora neza neza. Okay, tugiye kurebera hamwe none ya scales ya major pentatonic scale. Turakora muri kiya muri ra niyo dukoreramo. None twagiye ni tugiye kugenda buhoro. Kuri octave hano handi no kuza wenda n'urugero nkazamuka no muri octave ndi hano ni ibintu bigenda bigaragara atari ibintu bigo ahantu hose arira ushaka ko wayikora wenda tuvuge nara okay twabyumvise noneho tugiye kwifashisha accompaniment hano tugiye gukora wenda tuzi kureba uburyo wenda turakora la du college tukore na D cyangwa se le simple cyane bitazusaba ibintu byo gukora byinshi cyane. Okay noneho tugiye kurebera hamwe noneho dushyiremo dukine ya scales yacu twashyizemo accompaniment twumve uburyo n'ibintu bisaba nyine amayida atandukanye kumva wenda indirimbo zibamo ama scales ugakurikira andi masomo ntabwo ari aya ngaya gusa bakiga bisaba ko nyine ushaka n'abandi bakakwigisha biba ari byo sawa. Reka noneho tugerageze twumve noneho dushyiremo accompaniment twumve ukuntu biri buze kugenda. Thank you.
Icyo tuba tureba no kwiga buhoro buhoro kugira ngo tuzarebe ko ari cyo twageraho kandi cyagira umumaro kuri wowe uri kureba iyi video. Turabashimira kubibwi video mwakurikiranye utarakora subscribe kandi kugira ngo ujye ubasha kubona andi ma video akurikira n'inkunga nyine ubu duteye muri makeya. Noneho tujye tugeza dusharinga kuri bagenzi bacu kuko harimo benshi wenda baba batabizi kandi bifuza kumenya gucuranga ibyo ngo byose tujye tubaye amasomo bizagenda bidufasha. Ndizera araho ubutaha gukurikirana isomo rikurikira. Murakoze cyane.